Nonje kwa Suza, nonje kwa Suza wakonzi ba Pama Kyo TV. Ndabifurize mwaka mushya w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda. Iri joro ryaranzwemo n'udushya twinshi tugiye dutandukanye. Udushya twagiye dutangaza abantu haba ku bahanzi, haba ku bantu muri rusange. Byari ibintu byiza bitangaje, ariko uno munsi noneho turi buze kugaruka ku dushya twabaye ku muhanzi witwa Bruce Melody. Uyu Bruce Melody yagize ibihe bidasanzwe muri iri joro ryo ku ya mbere z'ukwa mbere ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda. Bibonane ewana byari mbese sinzi uko nabibabwira, gusa yagize urugero. Yatangiriye hano muri Convention Center aho yaperforminze, ntabwo ndi bubabwire byinshi. Hanyuma arangize akomereza ahitwa i Musanze, hose niko yagendaga agira ibihe bigiye bitandukanye. Muri iryo joro rimwe ageze i Musanze araperforminga, avuye n'i Musanze ahita akomereza igisenyi cyangwa se muri Rubavu. Aha rero mu bintu byose mu nzira aho yagiye agenda agahura n'ibintu bigiye bitandukanye, aho hari naho bageze basinzira mu modoka. Muraza kubibona mu tuvideo tugiye kubereka. Bageze imbere bamaze gucya ipineri bapfumukiraho, ntabwo byari byoroshye. Kugira ngo ne kubatindira, mukurikirane video ku buryo burambuye aho bagiye bakura, aho bagiye banyura mu buryo butandukanye. Turi mu rugendo rw'i Musanze, ariko ubundi aho amatara yitwa Kamenabihu, ariko ibihu hano birimo kumena amatara. Mbere ko noneho mu mwaka utaha cyangwa se n'undi wo bibiri na makumyabiri ubuse tuzaba igisenyi ngamu ndebera kantu tugiye kugenda uba kakantu karatugezayo noneho ko nta mwuka uhagije gafite kugira ngo noneho mumenye ko ibintu byanyu byo gusinzira mwadu reka tubanze dufungure gato twaregeze ari gukoresha urufunguzo mubizana umwereka nanto ngwino mwana muri kera noneho amafime ni uko